ukawazamura akaguru ngira ngo intebe murabizi kuno zasiteye ukawa waryama gutya akaguru kawe kakazamura noneho gasa nk'ukurura kibuno kugira ngo najya kukunyaza yamazi ntaze kuza kwigumira mu ntebe cyane ko wenda hari n'igihe udateganya kuzogesha vuba icyo gihe rero ikintu ukora urabikora wanze akaguru kawe kagashyira ku meza ugasa nk'uterura kibuno ukakizana gutya hano hatsi mu murambona njyango ndakeka sinzi wenda nuko mudapfa kumbana neza ariko no kuvuga ngo ikibuno cyanjye ubutuvugana nubwo ndi mu ntebe cyavuye mu ntebe kiri hagati y'intebe n'iki kiri hagati y'intebe n'ameza hanyuma nanye nzakora akubugore bwanjye kuko buriya umugabo akwereka icyo gituma yariswe umugabo akitwa nyiricyubahiro nawe ukamwereka ko wiswe umugore nyiricyubahiro iyo wicaye gutya muri ubu buryo hari ukuntu ushobora kwicara ameza wenda yangana n'imaremare ugasa nkaho ukurura ikibuno kigasa nkaho ikibuno cyawe kijya mu hagati nanone hagati y'ameza n'intuze n'intebe uko ikibuno kijya mu hagati y'ameza n'intebe hari uburyo ushobora kuzamura amaguru ukayazamura ugasa nk'uyegeza ruguru ho gakeya iyo uzamuye amaguru ugasa nk'uyegeza ho gakeya usunika intebe ikegera ameza akegera hirya umugabo akaza noneho ugasa nk'usubiza amaboko inyuma ugasa nk'uwitera noneho ukajya hasi ku buryo umugabo asajya abona uburyo agucumita nawe nyine ukazajya unabona n'uburyo umwiyegerezamo wikurura hanyuma akanakunyaza ibintu bikagenda neza mw'abantu mwe reka mbabwire n'ukuri abagore mujya mwitwaza icyo kibazo ukumva ngo ngiyewe umugabo wanjye ntago yanungura ngo ndi mu ntebe ngo nyimwe nyamara ituro yo mu ntebe iraryoha kurenza n'ibindi bintu byose uko mwamubitekereza kuko hari ukuntu shiri wenda pfuye ngiye nko kugwa mu hasi umva kandi wowe ubwawe uri kubyiyumvamo yikukomeye ariko shiri we gira vuba ngiye kugwa mu hasi uko kuri kumubwira gutyo nababyumva ari nk'akantu kakavantaje uri kumuha bigatuma yagira gute yakora vuba vuba nawe kugira ngo anyurwe anezerwe ndakubwiza ukuri ngo niba utaranabikorera umugabo wawe uzabimukorere mwere kumenyera mu buriri honyine cyangwa se umenyere na mu buriri hariho umuntu usanga ari mu buriri gusa pe iyo aje yarushye yananiwe afite stress z'akazi maze ukakimutega ukakimuhereza biramufasha bituma aruhuka akanatekereza byinshi atakaba yatekerezaga yewe no muri uwo mwaka amufashe neza umugabo ashobora guhita kubakiramo inzu utaruzi ko yakubaka. Hello guys, turabasuhuje cyane mwese mukurikiye ibanga ryacu nk'uko musanzwe mubizi rero tubageze ibiganiro byiza kandi byubaka bigamije kugira ngo buri muntu wese aho yarari cyangwa se ibyo yitekererezaga bitari bihuye agerageze kuba yabyirengagiza kugira ngo akurikize inama nziza tubagira hano tubibutsa kuba mwakora subscribe kugira ngo ibi biganiro byacu ntibikabacike kuko inshuro nyinshi bigira akamaro gakomeye cyane mu buzima bwacu bwa buri munsi. Uyu munsi rero mushobora kwibaza ati se noneho Brenda ni icyatuzaniye cyane ko noneho umutari mwari mumaze n'iminsi twarahuranye ukuntu ako simwe gino uyu muntu arwaye nta nubwo mwanamubwira ati pole cyangwa icyaha nzaba ndebe urwo rukundo rwanyu ni hatari ni ukuvuga ngo rero uyu munsi wa none aha ngaha ntagiye mu byo kurondogora murabizi dusanzwe tubageze ibiganiro byiza kandi byinshi kandi biryoshye kandi byumvikana kuri buri muntu wese ashobora kuvuga ati mu by'ukuri ntabwo nshobora kumva ikiganiro bangejejeho ngo kirangire nta nama nkuye mu kandi n'ibintu byumvikana uyu munsi mushobora kwibaza ati se Brenda agiye kutwigisha iki ikintu ngiye kubigisha rero ni uburyo abagore bashobora kuba banyarizwa mu ntebe kubera ko hari ukuntu umugabo ashobora kubitekereza mwicaye nko mu ntebe ukavuga uti ngo nyine ni ugucumita bigahita birangira ariko nyamuneka no kukunyaza byashoboka kandi muri mu ntebe kandi bikagenda neza cyane buri wese hagati y'iwa mugenzi we n'undi mukishima yaba umugore akishima yaba n'umugabo akishima kandi bagore mw'abantu mwe murabizi neza ko abagabo bacu banezezwa no kumva banyaza nta mugabo unezezwa no kumva yacumita gusa ntanyaze ahubwo icyo bayifuza ni uko ashobora kuba yacumita akananyaza kugira ngo byose abijyanire hamwe bimunezeze kuriya rero ashyiramo acumita agakuramo akanyaza biramunezeza rero tuvuge ngo wenda ubundi hano muri iyi ntebe umugabo wanjye araje arahansanze kandi wenda aje ameze nabi icyo gihe ugomba kumwakirana ubwuzu wamara kumwakira wambwira uti kariho umugabo wanjye noneho yamara kuza wabona ashaka ibintu ntuzahakane nyabuneka ngo ubwo ngiye kumuhera hano mu ntebe ngo sindibone ukuntu ngo ari bunyaze no hano mu ntebe rero ushobora kugira gutya ukaba ugahita wiryamira ukaba wazamura akaguru ngira ngo intebe murabizi ukuntu zasiteye hari igihe zasiteye bitandukanye ndibuze kuberekana kandi kantu wakora mu gihe zaba zitameze nka gutya
ukaba waryama gutya akaguru kawe kazamura noneho ugasa nk'ukurura ikibuno ikibuno cyawe ugasa nk'ugikurura ukakiganisha ahagana ahahera nyine ku meza ko kunuze ku ntebe ahantu ihera kugira ngo najya kukunyaza yamazi ntaze kuza kwigumira mu ntebe cyane ko wenda ni igihe udateganya kuzogesha vuba icyo gihe rero ikintu ukora urabikora wahinza akaguru kawe kagashyira ku meza ugasa nk'uterura ikibuno ukakizana gutya hano hatse mu murambona nyawo nakeka sinzi wenda nuko mutapfa kumbana neza ariko no kuvuga ngo ikibuno cyanjye ubutuvugana nubwo ndi mu ntebe cyavuye mu ntebe kiri hagati y'intebe n'iki kiri hagati y'intebe n'ameza icyo gihe rero umugabo nawe azikonsantara aze namara kuza ajyemo hano ajyemo nyine hanyuma nanjye nzakora akubugore bwanjye kuko buriya umugabo akwereka icyo gituma yariswe umugabo akitwa nyiricyubahiro nawe ukamwereka ko wiswe umugore nyiricyubahiro buri wese rero n'icyubahiro kiwe kandi amenye ko nagikoresha neza icyo gihe rero njyewe nzaryama umugabo wa nyine nawe aze ikonsatare hanyuma ndagiza nyine gitanyure neza fresh kujya kibona ndagiza ewana fresh umugabo azamanuka nongere manukeho gakeya ku buryo nyine manuka nkagiye nkasa nkugira hasi noneho narangiza ancumite anyaze anyurwe amazi agi hasi ku itapi tuyakorope nyuma ariko umugabo yagize gute yageze ku byishimo byiwe rero mwabagore mwe nimukazaje muhakanira abagabo banyu ngo mwitwaje ngo ngiye ngo kwako ndi mu ntebe ngo ntago byagenze neza ibintu bigomba kugenda neza aho waba uri hose ikindi kandi wenda ushobora kuba nabigishaho ndabibereka hari uburyo ki ushobora kuba wicaye nka gutya wenda hari igihe umuntu abantu dufite intebe zitandukanye birashoboka nadufite intebe zitandukanye rero ntabwo bivuze ko tutagira gute tutatanga ibyatuzanye muri urwo rugo kubera ko umugore ni umugore umugabo ni umugabo umugabo niba yaguhaye buri kimwe cyose wamusabye nawe ako kantu kamwe ariko akazakunanire kandi ahazagutungurira aho ari hose yaba muri dushe yaba muri toilette yaba muri salo yaba mu buriri yaba he ahantu hose azagutungurira umugabo ugomba kumuhereza ibyo agusabye ushobora kuba uri mu izindi ntebe resitora ziteye gutya ariko nabyo birashoboka ukari ukuntu wegera imbere gutya gatoya cyane ndakeka nta ntebe zitagira ameza ukegera imbere gato cyane noneho warangiza ugasa nyihanganire ndabikora nyine guhera ko ntabwo ndi munuze noneho warangiza ukicara gutya muri ubu buryo iyo wicaye gutya muri ubu buryo hari ukuntu ushobora kwicara ameza wenda ayangaya ni maremare ugasa nkaho ukurura ikibuno kigasa nkaho ikibuno cyawe kijyamo hagati nanone hagati y'ameza n'intuze n'intebe uko ikibuno kijyamo hagati y'ameza n'intebe hari uburyo ki ushobora kuzamura amaguru ukayazamura ugasa nk'uyegeza ruguru ho gakeya iyo uzamuye amaguru ugasa nk'uyegeza ho gakeya usunika intebe ikegera ameza akegera hirya umugabo akaza noneho ugasa nk'usubiza amaboko inyuma ugasa nk'uwitera noneho ukajya hasi ku buryo umugabo azajya abona uburyo agucumita nawe nyine ukazajya unabona n'uburyo umwiyegerezamo wikurura wikurura hanyuma akanakunyaza ibintu bikagenda neza mwa bantu mwe reka mbabwire ni ukuri abagore mujya mwitwaza icyo kibazo ukumva ngo ngewe umugabo wanjye ntabwo yanungura ngo ndi mu ntebe ngo nyimwe nyamara ituyeho mu ntebe iraryoha kurenza n'ibindi bintu byose uko mwamubitekereza kuko hari ukuntu bamwe shiri wenda apfuye ngiye nko kugwa mo hasi umva kandi wowe ubwawe uri kubyiyumvamo yuko ukomeye ariko shiri we gira vuba ngiye kugwa mo hasi uko uri kumubwira gutyo yaba yumva ari nk'akantu k'akavantaje uri kumuha bigatuma yagira gute yakora vuba vuba nawe kugira ngo anyurwe anezerwe ndakubwiza ukuri ngo niba utaranabikorera umugabo wawe uzabimukorere mwere kumenyera mu buriri honyine cyangwa se umenyere na mu buriri hariho umuntu usanga ari mu buriri gusa pe ni mu buriri sheri tubikore agahita agarama ako konyine akaba azi ngo nako konyine gakorwa ariko najya nkumenyeshe ngo usibye no mu buriri n'ahandi hose wahakorera kandi ibintu bikagenda neza ukanezeza umugabo wawe kandi nawe akakunezererwa rero nshuti bakunze mudukunda niba mudukunda kuko bya nyabyo natwe tukaba tubakunda tugafata umwanya ungana gutyo kugira ngo tuze kwicara imbere yanyu si uko tuba tubanze n'urukundo rwinshi ruba ruturimo ahubwo icyo dushaka
kuvuga ngo natuwakunda namwe nimudukunde koko musharinga ibyo biganiro byacu tubagezaho kugira ngo buri muntu wese ukurikirana bino biganiro ajye agira icyamarira mugenzi wiwe reke wamarira mugenzi wawe hari igihe ushobora kutasubira amagambo mutasubira mu magambo navuze ariko ugafata iyo video ukayoherereza mugenzi wawe hanyuma noneho nawe akabasha kuyakurikirana izi nyigisho zacu ikindi kandi mujye mugerageza kwa mwakanda subscribe kugira ngo bibafashe kuba niba dushyize inyigisho nshyashya namwe mukomeze mugiye gute kuzibona rero nari ngeze ku musozo w'iki kiganiro nabigishaga yuko aho waba uri hose mama wanjye cyase madamu w'abandi aho waba uri hose nta rwitwaza uruhari rwo kutaha umugabo ukuri kwiwe rero nta kundi nico ngicyo cyatumye muhura ntago wararyaga waranywaga wararyamaga icyatumye muhura aha kigusabiye n'ugomba kukimuhera ya ugasanga nyime umugore igihe cyose afite ibintu yitwaza umugabo yava ku kazi yumva gukeneye muri mu ntebe wenda n'abana mwabohereje kwa nyirakuru nta n'ikindi kintu kiri butume mutabikora ugasanga witwaje ngo ngiyewe ntago nabasha kubikora neza ariko mu byukuri ibintu witwaje ntago bari sawa madamu kuko buriya aho waba uri hose icyo waba uri gukora cyose ukwikubahiriza icyo umugabo wawe agusabye kandi buriya reka mbabwire mwa bantu mwe buriya hari ibintu mwirengagiza mwa mama mwe cyangwa se mwa papa mwe hano kuri iyi si imitungo yindi ushaka yo mazu amamodoka ibiki ubibona nyuma yuko hari ikindi kintu Imana yaguteganyirije uzabazwa ntago rero Imana izakubaza wenda ngo watunze imodoka zingahe cyangwa ibiki ntago mbizi ibyo ngibyo ariko buri indagizanyo ya mbere Imana yaguhaye n'uwo mugore wawe n'abana bawe n'uwo mugabo wawe n'abana bawe ari nayo mpamvu ukwiriye kwita ku mugabo wawe ukita ku mugore wawe ukamenya ngo umugore wanjye akunda iki umugabo wanjye akunda iki ese yanga iki ibyo byose mukabyubahirana bikaba byatuma wowe ubwawe ufata umwanzuro mwiza ku ruhande rwawe n'undi agafata umwanzuro ku ruhande rwiwe ese reka nkubaze wa mugore we hasi muri comment wihangane uze kudusubiza cyangwa se utwandikiye kuri telefone zigendanwa kubera iki umugabo ashobora kuba yagukorera buri kimwe cyose umwifuzaho we yagukenera akantu gato cyane kakakunanira nukubira iki ushobora no kumuha iminota itanu yo ni myinshi umugabo wamuhaye neza akumva aranyuzwe ntabwo iminota itanu harimo abatayigeze ariko ugasanga pe byakunaniye burundu urumva mbese kandi uramutse urwaye ukarwara wenda nka marada cyangwa se indi ndwara akakubwira ngo uzajya unywa kwaritemu buri munsi kwaritemu umunani wazinywa ibintu umunani wabinywa ukabimara ariko ugasanga nk'umugabo wawe byibura reka tubifate nk'uko n'ubundi abagore ndabizi mukunda kugira ubunebwe ariko byibura reka tubifate ngo wagize ubunebwe usipoze yuko wenda baguhaye ibyo binini wabinywa nubwo washinga iryinyo kurinda ugapfa kubinywa wabinywa kugira ngo ukire rero ndakwinginze niyo umugabo wawe yagukenera wumva utari muri mudu neza ugerageza ushinga iryinyo kurindi wihangane umuhe icyo agukeneyeho kuko nibyo bintu bimufasha kuko buriya reka mbabwire mwa bagore mu bibiri ibanga rikomeye cyane umugabo niyo afite stress niyo afite ibibazo niyo yaba ameze ate ukamuha biramufasha kwa kundi arangiza burya ararangiza akumva aranezerewe umutima wararuhutse akumva aranyuzwe agatangira agatekereza gushyashya nk'umuntu mbese nk'umuntu wari warafaromasi akongeraga uzaze telefone wawe ifaromasi urayiforomata ikongera igatangira bushyashya igashyiraho n'ibintu itari isanzwe ishyiraho niba yashyiragaho ibintu bya nka 200 ugasanga irimo irashyiraho nka 300 n'umugabo ni uko nk'uko ateye iyo aje yarushye yananiwe afite stress z'akazi maze ukakimutega ukakimuhereza biramufasha bituma aruhuka akanatekereza byinshi atakabaye yatekerezaga yewe no muri uwo mwaka wamufashe neza umugabo ashobora guhita kubakiramo inzu utari uzi ko yakubaka niyo mpamvu rero bagore cyangwa se babyeyi bacu mugerageze kumva izi mpanuro tubaha kuko izi mpanuro tubaha utitaye ngo uranduta cyangwa se utitaye ngo kuki ahubwo wowe uzumva amagambo avuga hanyuma noneho uyakoreshe azagufasha mu buzima bwanyu bwa buri munsi rero ku musozo w'iki kiganiro mbabwira ngo ntuzitwaze ngo uri mu ntebe ntuzitwaze ngo uri hehe icy'ingenzi ni uko umugabo wawe naguhamagara uzitaba kandi ugakemura ikibazo akubajije murakoze cyane rero Imana ikomeze ibarinde kandi ibahe umugisha ibiganiro byacu nakagaruka bye bye.